kwihana. Kwihana ni ukwakira imyumvire mishya cyangwa gukosora imitekerereze yawe uyisanisha no gutekereza kw'Imana. Ni ukumenya ubushake bw'Imana ukabugenderamo. Tubisanga mu Baroma igice cya 12 umurongo wa 2. Kwera imbuto ni ukubaho imibereho yerekana ko hari impinduka yaje mu buzima bwawe izanywe no kumenya Kristo. Tubisanga muri Matayo igice cya 3 umurongo wa 8 no muri Luka igice cya 3 umurongo wa 8. Reka tujye ku ngingo y'uyu munsi nyirizina. Abahanzi b'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana ni bamwe mu bantu baba bagombye kwitwararika no kwera imbuto kuko babazwi n'abantu benshi. Nyamara iyo urebye ubona imyitwarire y'abamwe idahesha Imana icyubahiro, ari nayo mpamvu tugiye kugaruka ku rutonde rw'ingeso 10 bakunze kurangwaho bikaba na bimwe mu bibadindiza mu iterambere nk'uko byagarutsweho n'abashakashatsi mu by'iyobokamana. Ijambo ry'Imana rivuga ko umuntu ukorera Imana aba akwiye kuba icyitegererezo cy'abizera kandi akihesha agaciro nk'umukozi w'Imana agabura ibyayo. Ikibabaje ni uko bamwe mu baririmbyi b'indirimbo zaririmbiye Imana aho kugira ngo bere imbuto ahubwo bitwara nabi ku buryo unakurikije imyitwarire yabo ntaho bakuvana ntaho bakugeza. Gusa muri iki cyegeranyo nta muntu n'umwe mu bahanzi turi butunga gatoki kuko ibi ntabwo bigaragara ku bahanzi bose kuko harimo abakozi b'Imana biyubaha kandi bakorera Imana mu kuri no mu mwuka ndetse bafite n'icyerekezo cyiza mu murimo wayo. Mbese bazi aho bava naho bajya, bazi icyo bashaka n'icyo bakeneye. Bwana Issa Noel Karinijabo, ingeso ya mbere mu bahanzi baririmba indirimbo zaririmbiye Imana ni ubusambanyi. Nibyo koko Gutamani, ku mwanya wa mbere haza ubusambanyi, aho ubusambanyi ari kimwe mu byaha bikomeye kandi n'Imana yanga urunuka. Nyamara ku ruhande rw'abahanzi baririmba indirimbo zo guhimbaza ndetse no kuramya Imana, usanga bamwe muri bo baramunzwe n'iki cyaha, aho usanga hari abashinjwa n'abakobwa kubatera amada kandi bagashinjwa ubuhehesi bukabije ku buryo bamwe ngo banatinyuka kubikora bagisohoka mu nsengero, aho usanga nk'indamukanyo zabo ndetse n'imivugire yabo benshi yumvikanamo ubuhehesi ndetse idashimwa na benshi. Iyi ngeso y'ubusambanyi usanga kenshi ku mbuga nkoranyambaga baba bandikirwa n'abakobwa babandikira mu buryo bw'ubusambanyi, nabo ugasanga babasubije mu buryo bw'ubusambanyi, ndetse ngo hari n'abapanga n'abandi guhura bakaba bakitwikira ijoro bagakora ayo mabi. Kuri iyi ngingo yo iyo ugenzuye neza usanga bamwe mu bahanzi bafite abana mu gasozi, abandi ugasanga bafite ibibazo bikomeye n'abakobwa baba baragiye babeshya urukundo bakabagira uko bashaka barangiza bakabajugunya. Ibi umuntu abivuga ku ruhande rw'abahanzi b'igitsina gabo, ariko ukomye urusyo akoma n'ingasire ngo n'ab'igitsina gore nabo si shyashya. Gutamani, ku mwanya wa kabiri haza ubwibone bukabije mu ngeso z'abahanzi baririmbira Imana. Umuhanzi w'indirimbo zihimbaza Imana iyo agitangira kuririmba rwose abaciye bugufi mu byo akora byose, yabona Imana imuteje intambwe igaragara, ugasanga afashwe n'ubwibone bwo mu mutima ndetse n'ubwibone inyuma ku mubiri. Iki ni kimwe mu bituma ushobora kubona uyu munsi umuhanzi akunzwe na benshi, ashakishwa na benshi, nyamara nyuma gato ukabona arazimye burundu kubera kwizamura no kwishyira hejuru. Kuri iyi ngingo ntibisobanuye ko abahanzi bose bamaze gukomera bafatwa n'ubwibone, kuko harimo n'abakozi b'Imana bayikorera, bayitinya ndetse banayubaha. Indi ngeso ya gatatu ni ububeshyi bukomeye. Ikinyoma ni kimwe mu bintu bigaragara ku bahanzi b'indirimbo zo guhimbaza Imana, aho usanga kwizerwa kwa benshi kugerwa ku mashyi nk'aho usanga benshi bagirana ibibazo n'abapasiteri babatumira nko mu biterane n'ibitaramo bitandukanye, ugasanga ku munota wa nyuma ntibabyitabiriye banatanze impamvu zidafatika. Iyi ni imwe mu ngingo usanga benshi mu bapasiteri banenga cyane abahanzi ndetse na bamwe mu bategura ibitaramo bya gospel. Ububeshyi bw'indengakamere bugaragara mu bahanzi b'indirimbo zo guhimbaza Imana mu minsi ya none, aho usanga benshi basigaye bagenda basa n'abihishe bitewe n'ibinyoma baba baragiye babeshya abantu. Hari na bamwe wagira ngo kuri barakugurishije kuko imivugire n'imikorere yabo ari ikinyoma, ku buryo hari n'abarahiye kutazongera gutumira bene aba bahanzi bafite imico nk'iyi ngiyi, ndetse ubuhamya bwabo bukomeje kuba bubi. Ku mwanya wa kane tukiri muri uru rutonde rw'ingeso zigaragara mu bahanzi baririmbiye Imana, Gutamani haza ngo ubwambuzi bukomeye. Ubwambuzi bukomeye ni imwe mu ngeso mu zigaragara mu bahanzi baririmbira Imana. Bamwe mu bahanzi baririmba indirimbo zihimbaza Imana bakunze kuba bazwi nk'abambuzi, nk'aho usanga bakira amafaranga y'abandi babatumiye mu biterane, yamara kuyarya igihe cyagera abatumiye bagategereza bagaheba. Ikindi kigaragara nk'ubwambuzi kuri aba bahanzi ni nk'abamwe usanga batira nk'imyambaro mu gihe cyo gufata amashusho cyangwa ibitaramo nyuma kugira ngo basubize ya myambaro y'abandi, bikaba ikibazo gikomeye. Muri icyo gihe usanga abantu benshi nta cyizere bakibagirira. Ikindi kigaragara mu bwambuzi bw'abahanzi ni nk'uburyo biba n'indirimbo, ibyo bita piratage, aho usanga nk'umuhanzi umaze kubaka izina ajya nko mu cyaro yakumva umuririmbyi uririmbye indirimbo nziza agahita ayifata amajwi akazayisubiramo agahindura utuntu dukeya maze akayiyitirira. Izi ngeso zose hari benshi bahamya ko bahuye n'abahanzi bameze gutya. Indi ngeso ya gatanu ni ugukunda indamu z'isi kurusha umurimo w'Imana. Issa Noel, ibi byo bimeze bite?
bamwe mu bahanzi b'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Icyo ubona bashyize imbere ni indamu z'iby'isi kurusha umurimo w'Imana. Hari nk'aho batumirwa mu bitaramo bitandukanye cyangwa se ibiterano kumva babanje gushyira imbere ibiciro bihanitse by'amafaranga ugomba kubishyura, bityo ukibaza nimba bakorera Imana cyangwa niba ari abacanshuro nk'abandi. Kuri iyi ngingo hari bamwe mu bapasiteri batinya gutumira abahanzi bitewe no kwanga gucibwa ayo mafaranga bita y'umurengera. Gusa usanga amwe mu mayeri ngo abahanzi bakoresha ari ukuvuga ko ari amatike y'abacuranzi, ibyuma ndetse na transport cyangwa se amafaranga abasha kubageza aho ngaho. Aya yose hamwe iyo yakomatanyije ngo abyara umushandiko w'amafaranga itorero runaka ndetse n'abapasiteri batabasha guhereza wa muhanzi. Ku mwanya wa gatandatu haza ingeso y'ishyari rikomeye hagati yabo. Nk'uko ari ugukorera Imana, ntibyari bikwiye ko abahanzi b'indirimbo z'Imana bagirana ishyari, ariko iyo urebye usanga hagati muri aba bahanzi habamo amashyari ndetse akomeye. Ibyo bigaragara nk'igihe umwe agize ikibazo gituma avugwa nabi, usanga baba ba mbere mu kumugwingiza no kumusebya ari bamwe mu bahanzi bagenzi be. Aha ukibaza niba ari abakozi b'Imana bikakuyobera. Indi ngeso karundura Noel ni ukunywa ibiyobyabwenge no kugendera mu kigare cy'iby'isi. Nibyo koko gutamani, hari bamwe mu bahanzi badatinya kuba baririmbira Imana kurundi ruhande ari n'abasinzi kandi bakabikora bihishe. Gusa ari nubwo bashyiraho amatsinda yabo bahuriramo banywa inzoga, ndetse muri ibyo bigare ngo ukabasanga n'abantu badahuje ukwemera, mbese b'abapagani rwimbi, ku buryo nabo ubwabo ngo usanga bavuga n'aba bahanzi benshi kubera kubona ingeso nyinshi bazisangiye kandi biyita abakozi b'Imana. Ku mwanya wa munani haza kurangwa no kutubahiriza igihe kwa bamwe mu bahanzi. Gutamani, kutubahiriza igihe no kwica gahunda ni imwe mu ngeso ikomeye ituma abahanzi bashobora agaciro batabizi. Nyamara wareba ukabona abahanzi bamwe batabyitaho, nkaho usanga yagombye kwitabira igitaramo ku isaha ya saa cyenda, wajya kureba ukabona aje saa 12 z'umugoroba bari kuvuga amatangazo yo gutaha. Tudatinze ku mwanya wa cyenda, hari kutemera gukosorwa. Iyi ni imwe mu ngeso ikomeye cyane. Hari bamwe mu bahanzi babwirwa amakosa yabo byaba binyuze mu buryo bw'itangazamakuru cyangwa ababarebera hafi, bakaba babagira inama z'uko bakagombye kwitwara kugira ngo bakomeze bakore ivugabutumwa rirambye. Nyamara wajya kureba ugasanga kumukebura ari nko gucurangira abahetsi, kuko aho guhinduka ahubwo barushaho kugira imyitwarire idahwitse no kwishyiramo uwashatse kubacyaha akawa mwana murizi udakurwa urutozi. Ku mwanya wa cumi ari nawo mwanya wa nyuma w'izi ngeso zugarije abahanzi baririmbira Imana, ni ukutagira ibihe bihagije byo kwiragiza Imana mu byo bakora. Abahanzi baririmba indirimbo zarimbiye Imana bagomba kugira ibihe bihagije byo gusenga, kuko n'ijambo ry'Imana rivuga ko dushobozwa byose na Kristo Yesu uduha imbaraga. Ariko iyo urebye hari abahanzi bamwe bajyanwa mu rusengero nuko bagiye kuririmba, ariko mu buzima busanzwe utababona mu rusengero. Ari nayo mpamvu Satani umwanzi w'ibyiza ahera ku ntege nke zabo akabakoresha uko ashaka. Uru ni urutonde rw'ingeso zigera ku icumi abahanzi baririmba indirimbo zo guhimbaza no kuramya Imana bakunze gukora rwihishwa, nubwo bidakunze kumenyekana cyangwa se ngo bijye mu bitangazamakuru nk'uko abandi bahanzi basanzwe byumvikana. Ibi ngo binazana idindiza ridasanzwe mu iterambere ryabo, bityo rero birakwiye ko abahanzi nk'abakozi b'Imana bihesha agaciro ndetse bakabera abandi urugero rwiza, maze umurimo w'Imana bakora ugakomeza gutera imbere bishimwa n'Imana ndetse n'abantu nk'uko twabitangiye. By'umwihariko ariko kuvuga izi ngeso ntibishatse kuvuga ko abahanzi bose b'indirimbo z'Imana ariko bameze, kuko hari n'abihesha agaciro bakicisha bugufi bagakomeza gukomerera mu Mana n'umutima ukunze, yewe bakanera n'imbuto zikwiriye abihanye, dore ko muri iki cyegeranyo nta muntu ku giti cye twatunze agatoki. Mukomeze gukurikira Sunday Night.